ibyo koko inama y'abaminisitiri idasanzwe ejo yarateranye twari dutegereje, abanyarwanda bari bategereje, abaturarwanda bari bategereje byinshi bireba nyine iby'ibi bihe turimo bya COVID-19. Turi kumwe rero na nyakubahwa minisitiri w'ubuzima Dr Ngamije Daniel, ikaze. Murakoze. Nyakubahwa minisitiri, ejo abantu bari bategereje koko icyo inama y'abaminisitiri iri bufateho umwanzuro. Bari bamaze iminsi baganira bajya impaka, ariko bareba imibare mwatangazaga uko muri iyi minsi ndetse byegereje itariki mwari mwatanze nka guverinoma, imibare yarushagaho kuzamuka. Abantu wasangaga mu kuganira, hari ibyo mu Kinyarwanda bita kuvuga ngo dutege, wasangaga bavuga bati dutege kuwa 30 ntibari bufungure, ahubwo barushaho gukanyaga. Icyemezo kigiye kuza kiza tubona cyoroheje, kigize imirimo gikomoreye ngo abantu bave mu nzu bajye mu mirimo mu mujyi wa Kigali. Iki cyari cyo gihe ukurikije ko n'imibare yazamukaga, mwashingiye kuki? Murakoze. Icyemezo cyafashwe na guverinoma cyo gukomora imirimo imwe n'imwe kugira ngo abantu bongere kuyikora nk'uko bisanzwe, gifite aho gishingiye. Gishingiye ku bushakashatsi buherutse gukorwa mu gihugu hose, aho twagenzuye mu mavuriro asaga 30% mu gihugu, dusanga abarwayi bari bitabiriye, bari baje kwa muganga kwivuza, cyane cyane abafite nk'ibimenyetso bijya gusa n'ibya grippe, kuko bijya gusa n'ibimenyetso bya COVID-19. Turabasuzuma, dufata ibipimo kugira ngo turebe niba batarwaye iyi ndwara mu gihugu hose, ndetse tunakurikirana by'umwihariko abantu hano mu mujyi wa Kigali bagumye mu kazi. Bagumye mu kazi muri iki gihe, ibintu byose byari bifunze, abantu bakora muri za bank, abantu bakora mu masosiyete tumanaho, abantu bakora mu masoko, abantu bakora mu bitaro n'ahandi hatandukanye. Twafashe ibipimo by'abantu bageze ku 4,573 mu gihugu hose. Nyuma yo kubasuzuma twasanze nta n'umwe ufite buriya burwayi bwa COVID-19. Bitugaragarira yuko mu gihugu muri abo bari mu mirimo n'abari mu ahantu hatandukanye nabo twasanze kwa muganga nkuko nabivuze, abo bantu bose dusanga nta n'umwe ugaragaraho. Niba mvise neza nyakubahwa minisita, muri biriya bipimo 4,500 birenga cyane by'abari muri iyo mirimo mu mabanki, mu banyamakuru n'ahandi, niho muvuze muti nta bwandu bushya twabonyemo. Nta bwandu bushya twabonyemo, ari cyo gipimo kitugaragariza ko iyi ndwara itari mu baturage kugeza ubu ngubu. Ari nayo ngaruka nziza y'icyemezo cyafashwe kugira ngo nyuma y'icyumweru kimwe umurwayi wa mbere abonetse habeho gufunga izi ngendo n'indi mirimo yose nk'uko tumaze iminsi tubirimo, n'izindi ngamba zafashwe zo kwirinda abantu ku giti cyabo no mu buryo bwa rusange. Icyo rero iyo niyo ngaruka y'uko iki cyemezo cyafatiwe ku gihe, kuko tutasanze abantu benshi mu gihugu barwaye nk'uko ahandi usanga bimeze. Iyo icyorezo cyamaze gukwirakwira mu baturage, iyo usuzumye gutyo ntabwo ushobora gusuzuma abantu 4,573 ngo usange nta muntu n'umwe wanduye, ahubwo usanga benshi baranduye. Twe rero twagize amahirwe ko nta n'umwe twasanze wanduye, akaba ari ryo shingiro ryo gufata icyemezo cyo gukomora imirimo itandukanye nk'uko mwabyumvise mu itangazo ryashyizweho na nyakubahwa Premier Ministre. Hanyuma mu cyemezo cyafashwe n'inama ya guverinoma harimo icyuko mugiye gukomeza gupima abantu. Harimo vuze ibipimo 4,000 mu gihe cy'ukwezi n'igice kurenga. Noneho iki gikorwa kikaba kigiye ku gihugu cyose 12,000,000. Mufite ibipimo bizapima abo banyarwanda bose? Uko bigenda ntabwo cyane ko no muri Afurika no mu bindi bihugu byinshi iyo bagira impungenge zo gufungura bavuga bati n'ibipimo dufite byaba byiza nimwe mugumye mu rugo, kuko ubushobozi bwo gupima abantu benshi cyane ntabwo dufite. Ubushobozi bwo gupima abantu turabufite, ntabwo tuzapima abanyarwanda 12,500 zirenga, ariko tuzapima abazaba bagaragaweho ibimenyetso nabo tuzaba dukekaho ko barahuye n'abanduye. Ubwo bushobozi turabufite. Ikindi nuko wabivuze utangira uti ko hari imibare izamuka twatangazaga muri iyi minsi ishize. Oya, nejo mwari mwavuze 18 bashya. Nibyo rwose, ariko n'abantu tuzi aho baturuka. N'abantu tuzi aho baturuka, tuzi uburyo binjiye mu gihugu, tuzi uburyo abo bahuye nabo, kandi nk'uko bisanzwe umuntu wanduye wese tumushakaho amakuru ahagije ku buryo tumusuzuma tukamenya umuryango we n'abo bahuye nabo tukabafata tukabasuzuma, ugaragayeho ubwandu nawe tukamuhita mu buryo bw'umwihariko. Bivuze rero yuko abo bantu byari kudutera ikibazo
iyo uza kuba usanga abanyanyagiye ahantu cyangwa se ukabasanga ku mipaka itandukanye cyangwa se ukabasanga mu turere dutandukanye, mwarabisobanuriwe, mwabibonye amatangazo yacu, aho baturuka harazwi. Hafashwe rero ingamba zikwiriye zo kugira ngo uko binjiye kuva tariki ya 20 z'uku kwezi kwa kane gushize, twagiye tubakurikirana umunsi ku wundi, dufite amakuru yabahagije. Ntabwo rero byari kutubuza guha agaciro ibipimo twabonye mu gihugu hose ko nta burwayi buri mu baturage. Nicyo gituma twahaye agaciro ayo makuru, ariko nabo bandi tukabakurikirana by'umwihariko. Yego, ndashaka gukurikira uwo muhora w'abakekwaho indwara cyangwa barwaye, iyo traceability yabo. Mu bihugu bimwe barifashisha application ziri high tech, ushaka telefone ngo zishobora kwerekana ngo uyu yahuye n'uyu, yahura n'uyu, yahura n'uyu. Bifite ibibazo byabyo n'ibyiza byabyo. Fiability, kwizera ko amakuru muyafite yose yo gukurikira uwo muhora, biri ku kihe kigero hano mu Rwanda? Biri ku kigero cyiza, kuko kuva iki cyorezo cyatangira n'ubundi nuko twabigenzaga. Buri muntu wese wagiye agaragaraho uburwayi, dufite uburyo bwinshi bwo gushaka amakuru. Icya mbere ni ukuhura nawe no kumuganiriza, akatubwira abantu bose yahuye nabo, naho yanyuze, naho ashobora kuba yibuka. Ariko dufatikanya n'izindi nzego ku buryo dushobora kumenya amakuru, aho bavugana, aho yagiye handi wenda atibuka, ku buryo twabibasha kubimenya. Hari n'igihe byabaye ngombwa ko ku bantu bari bagaragayeho uburwayi mu tubyiniro tumwe na tumwe, twafashe amashusho yo muri za kamera kugira ngo tumenye ngo ni bande baciye aho hantu. Ngo iyo bibaye ngombwa bitewe n'umuntu turi gukurikirana kesi ye, dushobora kwifashisha inzego zitandukanye tukamenya amakuru ahagije. Ku buryo rero abantu ku gipimo gisaga 95 ku muntu wagaragayeho ubwandu, tumenya abantu bahuye nawe. Rwose turabimenya, hari tumenye kuri 95. Hari n'igihe tumenya ko hari umuntu bahuye nawe utakiri mu gihugu, ko uramuhamagara ukumva telefone iri gusona nk'umuntu uri hanze y'igihugu. So ari nacyo cyatumye ku barwayi tumaze kugeraho ubu ngubu basaga 200 twasuzumye kuva ku munsi wa mbere, buri wese twagiye tumukorera dossier igaragaza aho bahuye nabo, nawo bahuye nabo, tugakurikirana tukamenya kugeza ku muntu wa nyuma tubasuzuma niba nta bwandu bafite. Iyo traceability nk'uko wari ubivuze, dufite ko tuyikurikirana kugira ngo hatagira umuntu ducika akajya mu baturage tutazi amakuru ye. Twabivuze ko turi kumwe n'abandi bagize guverinoma. Mu kanya mbere yuko ngire byo mbasobanuza, nyakubahwa Minisitiri w'Ubuzima, nibyo koko koroshya ingamba, ariko kandi muraza no kutubwira muri uku kuzoroshya uko mwifuza uko umuturage akwiye kwitwara. Mufunguye mu by'ukuri ibikorwa byo kuvuga mu abantu bajye mu mirimo bambara agapfukamunwa, ariko kandi tuzi ko ikinini gihe nanone na gripe isanzwe. Nge sindi umuganga, ariko amakuru y'abaturage twebwe avuga ko mu mukamuko w'imvura na gripe isanzwe iriyongera. Mbese ntibishobora kuzabavangira muri ya traceability? Wenda mbere yo gusubiza icyo kibazo hari ikintu nshaka gusobanura neza. Ukukomorera imirimo imwe n'imwe yari yarahagaze, n'ingendo mu mujyi ahangaha cyangwa no mu ntara, ntabwo bivuze ko iki cyorezo kishize, habe na gato rwose. Icyorezo kiracyahari, dufite abarwayi turi gukurikirana basaga 90 dufite muri aho tubitaho cyangwa muri za center of za treatment cyangwa aho tubavurira. Ariko hari no mu karere ibibazo birahari, turabibona mu mibare, ku buryo icyorezo kigihari. Ntabwo umuntu ugomba kumva ko habayeho gukomora kuko ari intsinzi tugiye gucelebratinga. Oya, ahubwo nuko igihe cyari kigeze, dukurikije ko nta burwayi buri mu baturage mu buryo budasanzwe. Abarwaye turabafite, tuzi aho bari, nabo bahuye nabo tuzi aho bari, turi kubitaho. Ni ukuvuga rero ngo ibi byose ni ingaruka yo gushyira mu bikorwa amabwiriza igihugu cyari cyatanze. Abantu ku giti cyabo n'abantu muri rusange. Abantu ku giti cyabo bakanguriwe kwirinda kujya ahantu gukora ingendo zitari ngombwa. Abantu bakanguriwe gucika ku ngeso zo kuramukanya buri kanya. Abantu batozwa gukaraba bakoresheje amazi n'isabune cyangwa se imiti nayo yateguwe muri za igurishwa ahantu hatandukanye. Abantu bakangurirwa kuva mu minsi yashize kwambara udupfukamunwa kugira ngo birinde ko mu gihe bari kuvuga bakwanduza bagenzi babo bari imbere, birinde kwanduza ahantu undi muntu ashobora gukoraho akaba yakwandura. Bikaba bigaragara yuko ni umuco abantu batangiye gushyira mu bikorwa. Iyo ugenze hanze ukajya mu muhanda ahantu hatandukanye, ubona abantu batangiye kubigira umuco mwiza. Ni ukuvuga rero yuko izo ngamba zose zafashwe
ku muntu ku giti cye, twese twagiye dushyira mu bikorwa no muri sosiyete muri rusange. Izo ngamba zigomba gukomeza nta nimwe ivuyeho, ahubwo zigashimangirwa kurushaho kugira ngo ibyiza tumaze kubikuramo tubishimangire kurushaho, nibyo koko tudasubira inyuma. Yego, muri izo ngamba zishimangiye, umuntu asomye neza ibi byemezo mwafashe imyanzuro 21 mu nama y'ejo, cyane cyane kubirebana n'izi ngamba nshya, usangamo ko umuntu yatekereza ko Kigali irakaniye cyane kuruta uko ahandi horoheje. Kubera iki Kigali? Birumvikana kuko icyorezo cyatangiriye muri Kigali, abantu bavaga hanze baje muri Kigali, abariho tubakirira, turabasuzuma, dusuzuma imiryango yabo n'abandi bahuye nabo. Abarwayi dufite abenshi nabo muri Kigali. Mu by'ukuri uretse umurwayi wa Byumba n'abantu bakeya bari bahuye nawe, abandi barwayi bose nabo muri Kigali. Bivuze rero ngo muri Kigali niho tugomba gushyira ingufu cyane cyane mu gumya gukurikirana neza uko ibintu bihagaze, kuko ahandi nta barwayi twasanzeyo, nta matsinda y'abarwayi twasanze mu ntara cyangwa mu turere dutandukanye ngo tube dufite itsinda hana hariya. Ntaryo dufite, itsinda turifite muri Kigali, cyo tuma tugomba gukaza ingufu muri Kigali, ariko n'ahandi hose naho amabwiriza akaba ayo kwirinda kugira ngo iki cyorezo kitaduca mu rihumye kikaba cyakwira mu gihugu.